abakiriya barihera yabuze kabisa abakiriya ko bataza hacu reka bategereze wowe izo kashi buzitunganya ndaje nyar kudera ukanyogwe mana kankazane kandi ugenda neza ugenda neza ariko kandi unanaseke useka gise mukiriya wamubonye urabona ko kareze nyine nga kujya mwegere kanakana nziza cyane wowe kashi zanjye wowe turazakubona ko kujya ntacyo uzinzaniye mana uyu munsi uzi ko bankatiye usingwa furiwe use yagura ngahera mana we soko biranze use ndajya gutegera he none uhora reka njye mu migina ingofero ntibamburira na make ko nshaje cyawe reka njye mu migina ubundi ku kwira hano kwira sewe Sen
ma fiuti ma mi ghiglia lì o che se andava a cucciare no non avevano senza caravato Ariko ubu ngubu abona menye.
uko yabameze kose umwana wese w'umukobwa usabura ni wumva ajyangana umuyobozi oya vuga uti buri mwana wese afite uburenganzira kuvuga abandi bana ahubwo mwebwe kumva musigaye mubizobereyemo kuko babwira ubwinaubikurusha hano hanze hari abana benshi batazi ino tsinda ry'abana kandi dukeneye kubafasha mwaretse tukajya tujya mu ngo z'abantu mubabwira n'ubuhamya bwanyu nubwo bitadufasha ubwo mubwire noneho ngeze ukuntu nzabikora nayanze mwiriwe yego nitwa twagashuhe nkaba uri kumva nifuzaga kubasaba uruhushya umwana wanyu yazamwe itsinda ry'abana aho buri mwana wese amenyera uburenganzira bw'umwana umwana wese akamenya ko afite uburenganzira bwe si wumva ariko tubikora duhere ubaye tukajya n'abandi bana mu itsinda abana benshi bababaye tubandikiye kureba mu ngo z'abantu niba harimo abandi bana tubajyane uziko isi ifite n'ijana hano uretse ifite n'ijana we turagura amandazi yewe byatari baraguha n'amabiswi